Tekereza uri kugenda nijoro hatuje ariko ukumva hari ikintu kigukurikira kitagaragara. Ese watekereza ko ari iki? Abenshi muri twe dushobora gutekereza ko ari abajura, ariko si abajura batagaragara. Abandi tugatekereza yuko wenda ari imyuka mibi, ariyo twakwita abadayimoni. Ese mu by'ukuri abadayimoni babaho? Niba babaho bavuye he? Ni bande mu by'ukuri? Ese abadayimoni bakora bate? Ese abadayimoni ninde ubayobora, niba bayoborwa? Ibyo byose nibyo ngira ngo turebere hamwe muri iki kiganiro cy'iminota mike dufite. Ibi ngiye kuvuga si ibitekerezo byanjye gusa, si inkuru, ni ibitekerezo byanjye ariko ndibuze kwifashisha Bibiliya. Turebere hamwe n'icyo Bibiliya ivuga kuri iyo ngingo. Njyewe ndi Niyo Daniel ugiye kukugezaho iki kiganiro. Muhaye ikaze muri iki kiganiro. Mwibutse ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi waza kucyandika muri comments. Okay, reka dutangire noneho. Gusa ntuze kugira ubwoba ku bw'iki kiganiro, burya ibyagutera ubwoba wanasenga bikagenda. Dufite Imana. Reka dutangire twibaza cya kibazo kigira kiti ese amadayimoni abaho? Mu gutangira kuvuga kuri iyi ngingo, reka tubanze dusome no murongo umwe wo muri Bibiliya, muri Yakobo 2:19 handitswe ngo wizera yuko Imana ari imwe rukumbi. Ibyo ni byiza, ariko abadayimoni nabo barabyizera bagahinda imishyitsi. Byumvikane neza, Bibiliya itutubwira idaciye ku ruhande nuko abadayimoni bahari, yewe bazi n'Imana nk'uko Bibiliya bitubwiye. Ibi bitwereka ko abadayimoni barahari tugendeye ku byo Bibiliya itubwiye, ndetse bazi n'Imana. Ariko iyo bitekereje ko Imana ihari, nabo ubwabo bahinda imishyitsi. Ibyo ariko wabyumvishe ngo nabo bahinda umushyitsi, bakagira ubwoba kubwo gutekereza ko Imana ihari. Ese bo nta mbaraga bagira ko bahinda imishyitsi? Wenda iby'imbaraga zabo turi buze kubireba, turi kureba imikorere yabo, turi kureba uburyo bakora. Icyandi kuvuga, ese barahari koko? Uyu si wo murongo wonyine wo muri Bibiliya uvuga ku badayimoni. Hari imirongo myinshi yo muri Bibiliya ivuga ku badayimoni, ndetse yewe n'ubwo Yesu yagendaga akiza abantu, hari imirongo igenda ivuga ko yagendaga akiza n'abarwayi cyangwa n'abafite amadayimoni, n'abatewe n'amadayimoni. Nk'ubu dusomye nko muri Mariko 1:32 handitswe ngo nimugoroba izuba rirenze bamuzanira abarwayi bose n'abatewe n'amadayimoni. Urabyumva neza? N'abatewe n'amadayimoni. Ab'umudugudu wose bateranira ku irembo, akiza benshi bari barwaye indwara zitari zimwe, yirukana abadayimoni, ntiyabemerera ko bavuga kuko bari bamuzi. Aho bari kuvuga ku badayimoni, Bibiliya ntaho iri kubahakana. Iritavuzwe hamwe uzaritinye. Ni imirongo myinshi ivuga ku badayimoni aho muri Bibiliya. Niwumva umuntu rero yivugira ati natatswe n'abadayimoni, cyangwa ati runaka yatatswe n'abadayimoni, ntuzamuseke ngo umwite umusazi, ahubwo uzamufashe gusenga niba byashoboka. Reka twibaze ikindi kibazo kigira kiti ese abadayimoni bavuye he? Twamaze kumva ko abadayimoni barahari, ese bavuye he? Mu kuvuga kuri iyo ngingo, reka tubanze turebe icyo Bibiliya bitubwiraho. Nko mu Byahishuwe 12:7 kugera ku 9 hagenda hatubwira byinshi, havugwa ku ntambara yabereye mu ijuru, aho Satani n'abamarayika be bigomekaga ku Mana, bakajugunwa mu isi bavuye mu ijuru. Ibyo wenda singiye kubisoma cyane, singiye kubijyamo cyane, nawe wagenda ukabisoma niba ukeneye kumenya byinshi kuri iyo ntambara. Gusa bivuga ko abo bamarayika bajugunwe bavanwa mu ijuru, bajugunwa mu isi, aribo baje bahinduka sekibi, batangira kwitwa abadayimoni. Burya abadayimoni ntibari abantu babi, ntabwo baremanywe ari ibiremwa nka bibi, ahubwo baje guhinduka nyuma y'iyo ntambara kubera ubwigomeke bagize ku Mana. Imana nayo itisuzuguza
ntiyari kwemera gusuzugurwa nabo, yahise birukana mu ijuru, ibohereza mu isi, bahinduka abadayimoni nyine nk'uko tubazi. Nyamara bari abamarayika. Ese ko icyitwa abadayimoni ubu cyari abamarayika bagahinduka babi, bakaba se ikibi bakitwa amadayimoni, ko bahari kandi ngo bakaba baroherejwe mu isi? Muri iyi si bari gukoramo bate? Ubundi bakora bate mu isi? Dore uko amadayimoni akora. Amadayimoni ntakorera mu rusaku, ntakorera mu kavuyo, ntiyaza ngo yivuge ngo njye ndi dayimoni, kubera ko ntiwanayabona wowe nk'umuntu. Ahubwo bivugwa yuko akorera mu bitekerezo. Ntiyaza akakuyobya, akaza akakujya mu bitekerezo, akagushyiramo ibitekerezo bibi, ibitekerezo bipfuye, kandi wowe mu by'ukuri ibyo bitekerezo ukumva ko ari byo bya nyabyo, bidafite ikibazo biri buze guteza muri rubanda cyangwa muri sosiyete, cyangwa ngo bize kugira ikibazo biza kuguteza. Amadayimoni ni gutya akora. Idayimoni rishobora kuza rikakubuza amahoro muri wowe, ndetse yewe rikaba ryaguteza n'akavuyo, ndetse yewe rikaba ryanakugaragura rimwe na rimwe ukagaragurika nk'umuntu warwaye ya ndwara bita igicuri. Idayimoni nubwo rikora rityo, rikaba ryagutera, rikakugira impumyi, rikaba ryatuma utareba, rikaba ryagukorera ibyo byose, bivuga ko intego yaryo, intego y'amadayimoni ari imwe, ari ugutandukanya umuntu n'Imana ye, kuyobya umuntu rikamutandukanya n'Imana ye, kuyobya umuntu rikamukura mu nzira yo kugira ngo agere ku Mana ye. Iyo niyo ntego y'idayimoni. Ese ko tumaze kubona ko amadayimoni abaho, tukamenya uburyo akora, ese amadayimoni agira umuyobozi? Ese niba mufite ninde? Iyo niyo ngingo tugiyeho, mwibutsa gukora subscribe, share na comment. Comment mvuga uraza kuyitera niba hari igitekerezo cyangwa inyunganizi ufite kuri iki kiganiro, mu gusobanura ino ngingo neza ndetse no gushaka igisubizo cy'iki kibazo kigira kiti ese ninde uyobora amadayimoni. Reka tubanze dusome uno murongo wo muri Bibiliya dusanga muri Matayo 12:24, handitswe ngo ariko abafarisayo babyumvise baravuga bati uyu nta wundi umuhaye kwirukana abadayimoni keretse Belizabeli, umutware w'amadayimoni. Byumvikane neza, umutware w'amadayimoni Belizabeli. Wenda hano uri kumva iryo zina neza, ariko iryo zina Belizabeli ni izina rya Satani. Niba ubyumvishe neza, Satani niwe mutware w'amadayimoni nk'uko biri bitubwiyeho. Dukomeje hepfo gato kuri 25 haranditswe ngo amenye ibyo bari kwibwira, arababwira ati ubwami bwose iyo bwigabanyije ubwabwo burarimbuka, n'umudugudu wose cyangwa inzu yose iyo byigabanyije ubwabyo ntibigumaho. Nanone byumvikane neza, ibyo ni Yesu wabivuze. Yesu nawe arabizi ko hari ubutegetsi, hari ubwami bwa Satani, kandi arabizi neza ko Satani ari umutware w'ubwo bwami. Ndavuga ubwami bwa Satani bugizwe n'amadayimoni, ubundi Satani akaba umutware wabwo. Yesu arabizi neza, ariko aho impamvu yavugaga ati iyo bwigabanije bwo ubwabwo burarimbuka, aho ibyo yashakaga kuvuga bishoboke kuba ari byo twahoze tuvuga kare, bya bindi byo kwigomeka twahoze tuvuga kare, ubwigomeke bwabaye mu ijuru. Tumaze kumva ko amadayimoni abaho, aho yaturutse, uko akora, ndetse yewe n'uyayoboye, ariko ibyo byose tumaze kuvuga, nuze guterwa ubwoba nabyo rwose, nuze guterwa ubwoba nuko amadayimoni abaho, ndetse nuko rwose yaza akadukoreramo. Ntidufite guterwa ubwoba n'ibyo byose
aruta uburi mu bisi, nk'uko biri bitubwira muri Yohana wa mbere 4:4 handitswe ngo bana bato muri ab'Imana kandi babandi mwarabanesheje kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi. Byumvikane neza, buri kimwe kibaho Imana ibigifiteho ububasha kubera niko niyisumba byose. Njyewe ndi niyo Daniel wabateguriye iki kiganiro nkanakibagezaho. Mwibutsa kwandika igitekerezo cyawe cyangwa inyunganizi muri comment, ndetse yewe ukandika n'icyo twazavugaho ubutaha niba hari icyo ushaka ko twazavugaho by'umwihariko. Mwibutsa gukora subscribe, share ku nshuti zawe kugira ngo nazo zisangize bino byiza wamenye. Urakoze cyane, ndabakunda cyane, naho ubutaha.